Nyuma y'akaruko gato turagarutse ho turimo tureba uburyo iki cyumweru cy'icyunamo cyangwa se cyo kwibuka kuri inshuro 26 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda ubutumwa ndetse n'ibiganiro ubuhamya n'ibindi bishobora gukomeza gufasha abantu kwihangana gukomeza kudufasha kwibuka ari nako tuniyubaka turi mu ngo zacu birumvikana nk'uko amabwiriza y'inzego z'igihugu cyacu abivuga turimo turareba rero uko iki cyumweru aho kigeze biri kugenda mu turere tugeze umujyi wa Kigali reka dusubire ku muyobozi nshingwa bikorwa karere ka Kicukiro madame Solange turebe by'umwihariko Kicukiro mwari mumaze kuduha ishusho mutubwira uko ubutumwa bugenda butangwa ariko narimaze kubigaruka huko hari hamwe hagenda garagara ingengabitekerezo ya genocide twabonye ishusho yari bo ku rwego rw'igihugu ariko ntabwo tuzi niba na Kicukiro hari case zageze zagaragara Kicukiro bimeze gute ese murasanga bigiterwa n'icyarantu bagifite iyo myumvire cyangwa nta case irahagaragara mutubwire n'ingamba ariko umuntu afite kugira ngo turwanye ingengabitekerezo ya genocide ahivikagera mpereye kuri icyo kingamba ingamba akarere ka Kicukiro dufite ni kimwe n'ingamba n'undi ziri mu gihugu cyacu cyose zo kugira ngo dusaba abanyarwanda gukomeza kwirinda ingengabitekerezo ya genocide kwirinda amacakubiri cyane ko tuzi ko ingengabitekerezo ya genocide ariyo yagejeje igihugu cyacu kuri genocide yakorewe abatutsi uyu munsi rero icyo tuba tuvuga nk'abayobozi nuko abanyarwanda tugomba kwigira ku mateka kandi tugaharanira ko genocide itazongera kubaho ukundi muri Kicukiro kugeza ubu kwibuka navuga ko birimo biragenda neza ariko hamwe na hamwe hagenda hagaragara abantu bakoresha amagambo arimo ingengabitekerezo uyu munsi abo yagaragaweho yabashyikirijwe inzego z'ubutabera kugira ngo bakurikiranwe bakaba bari no bamwe muri wa mubare umuvugizi n'ubundi wa Ribu yavuze barimo barakurikiranwa kugira ngo ibyo bakoze ba amategeko abibabaze ariko icyo twasaba buri dukurikiye nuko abanyarwanda rwose twakwirinda ingengabitekerezo ya genocide cyane ko nta nyungu n'imwe igihugu cyacu cyabonye muri genocide yakorewe abatutsi uretse gusa agahinda igihombo na n'ubu tugihanganye nabyo nkumva rero umuntu wese waba ukifitemo yangengabitekerezo mbi ya genocide inama twamugira nuko yayirinda akayireka dusaba cyane ababyeyi ko bagize ibyago byo gukurira mu buyobozi bubi mu rwigishaga amacakubiri ko uyu munsi bakwivura iyo ndwara ndetse bakanafasha abana babo ku buryo hatabaho urwo ruhererekane rw'ingengabitekerezo ya genocide by'umwihariko ejo mu gusoza icyumweru cy'icyunamo tuzaba tunibuka abanyepolitike bishwe muri genocide yakorewe abatutsi urwibutso rwabo ruri kwirebero mu karere ka Kicukiro aho uyu munsi dushimira imiyoborere myiza dufite ni isomo twakuyemo twibuka abanyepolitike tunabashimira ko banze umurongo mubi wa kiriya gihe cy'ubuyobozi bwariho ubwo genocide yakorwaga bo bakitandukanya nayo bakagaragaza ukuri bakanga karengane nubwo harimo ababizize ejo twizibuka nyine bishwe barabanye politike ariko dushimira ko uyu munsi igihugu cyacu gitanga umurongo mwiza wa politike umurongo utavangura umurongo wo kubaka umurongo w'umwe n'ubwiyunge uwo murongo rero ni na w'akarere ka Kicukiro turimo ni nabwo butumwa dutanga bwo kuvuga ngo abanyarwanda tube umwe tube abanyarwanda koko twubakire ku bunyarwanda bwacu hanyuma twubake igihugu cyacu icyo navuga ndimo gusoza kuri uyu murongo nuko navuga nakongera gusaba abatuye mu karere ka Kicukiro kwirinda ingengabitekerezo ya genocide abantu bakibona nk'abanyarwanda abantu bakabumwe cyane ko ariho twabonye igisubizo ari naho igihugu cyacu cyakuye kongera kwiyubaka murakoze rakoze cyane ni Solange umuyobozi nshinga bikorwa karere ka Kicukiro reka none twerekeze I Gasabo madame Pauline umuyobozi nshinga bikorwa karere ka Gasabo muratubwira mu karere muyobora cyangwa se mubereye umuyobozi kubijyanye no guhangana n'ikibazo cy'ingengo bitekereza genocide niba tuvuga ngo mu gihugu dufite case 39 zimaze kugaragara muri iyi minsi itandatu gusa imaze gusha dutagiye cy'umuri cy'icyunamo munashobora kwibaza se Gasabo ho bimeze gute n'izihe ngamba zihari zo guhangana n'ingengo bitekereza genocide Gasabo kuko natwe ndumva hari ingengo bitekereza
za genocide zabonetse ariko ikiriho nuko natwe bashyikirijwe urwego rw'ubutabera aho byagaragayeho ubu bari kurikiranwa na RIB kugira ngo barebe uko bimeze ntabwo waza n'ingengabitekerezo ngo muri iki gihugu ngo tukwemerere Gasabo rwose nayo iri kwisonga ku buryo umuntu wese wazana ibidakwiye umunyarwanda ibitabariye umunyarwanda ntitwamwemerera niyo mpamvu dufite inzego z'ubutabera zisobanutse RIB irimo irabakurikirana abo abayiketsweho tubigarutse ku birebana n'ihungabana naryo bigaragara ko hari aho ryabonetse ariko abahuye n'ihungabana dufite uburyo dukorana n'ibitaro ku buryo abajyanama b'ubuzima bamutwara sibo ba midugudu n'abakozi babishinzwe bose kuva ku karere kugera ku murenge no ku kagari ugize ikibazo cy'ihungabana wese ahita atabarwa ambulance ikamufata akajya kwa muganga bakitabwaho ku buryo abenshi nduba hari nka babiri bageze ku munsi agahita ataha bigaragara ko kwa muganga bamwitayeho ikindi nuko naha ubutumwa abanyagasabo nkuko ibiganiro biri guca hirya no hino ku mateleviziyo ku maradiyo no gutangwa n'abayobozi batandukanye abanyagasabo rwose nka nk'ipfundo ry'u Rwanda tugumane umuco mwiza w'abanyarwanda tugumane indangagaciro z'ubunyarwanda tugumane kubijisho ry'umuturanyi tugumane ibyiza by'abanyarwanda kuko hari na usanga umuntu aba nk'umunzu wenyine kandi akaba yagira ihungabana iki twagerageje kukibaganiriza kuko niba uzi ko n'umuntu muturanye ukabona atakinguye mu gitondo urunguruke urebe uti se uyu muntu ko atakinguye bite urebe niba atagize icyo kibazo cy'ihungabana muvuga uko telefone tushyizemo izamezire ya ntera yemewe kugira ngo tutanduzanye COVID ubu amakuru twarayahanye ko rwose umuturanyi ku wundi ntibikakubuze kuba hafi ngo uhamagare wumve niba ubonye atakinguye ubibona ko umuturanyi ukamuvugisha hari n'abantu ndumva hari nk'ababyeyi babiri bagaragaye ihungabana no mu mwaka ushize nabwo bari bararigize nk'abo bantu tubabaho tukora ku buryo tuba hafi yabo ku buryo umenya amakuru akanya ku kandi kugira ngo biramutse bibaye tumutabare hakiri kare urakoze cyane n'umuyobozi nshingwa bikorwa wa karere ka Gasabo turi kumwe kandi n'umuyobozi nshingwa bikorwa karere ka Kicukiro mu gihe twavugaga kuri Nyarugenge ndatutaramo ariko turakomeza gahunda hagataho turaza kugaruka mu kanya gato tunareba ese muri iki gihe turi kwibuka ku 26 genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda mwagarutse ku kijyanye n'ibikorwa by'ubutabazi hari umuntu ushobora kugira ihungabana ari mu ngo mwa Kicukiro tatubwira umurongo utishyurwa bahamagaraho asinzi niba nagasaba wenda uhari yaraza kutubwira ariko reka nongere imbere Kicukiro ku muntu ugize iki kibazo cy'ihungabana nubwo umuvuze ko umuntu ahamagara biri gukorwa gute mu buryo bw'umwihariko hari hamwe twaganirije n'abayobozi bamwe batubwiraga bati turi kureba tugasanga abajyanama b'ubuzima bagomba kubyukira mu rugo ku rundi bagenda bazenguruka bubahiriza amabwiriza yo kurinda icyorezo cya coronavirus bari buko baramutse bumva icyose gye muri mu murakoresha bajyana mu buzima cyangwa umuturage urimo wihamagarira gamagara ku karere mwe mukoreza ambulance cyangwa abandi babishinzwe mu by'ubuzima cyangwa harabandi tsinde mwashyizeho mu midugudu rigomba gukurikirana umunsi ku munsi ndetse n'isaha ku isaha reka dore Kicukiro mu byukuri nyuma yuko duherewe amabwiriza y'uburyo tuzibuka muri iki cyunamo aho tubikoze dufitemo n'iki cyorezo ko tutazakora ibikorwa byo kwibuka mu buryo bwa rusange mu buryo buhuye abantu bahurije hamwe twakoze imyiteguro yo kureba ngo se noneho abantu bashobora kugabana tuzabamenya gute tuzakurikirana gute kimwe mu byo twakoze hari gushyiraho uriya murongo utishyurwa 45 75 ariko noneho twanakoranye n'inzego zitandukanye zimanuka zigera ku mudugudu zigera mu masibo kugira ngo tubumvishe ko tunabasabe ko buri wese azagerageza gukurikirana amakuru yuko abagize imiryango abereye umuyobozi uko baramutse abo niho twanyuze mu nzego z'abajyanama b'ubuzima bagira inzego zabo bagira n'abayobozi babo dusaba abajyanama b'ubuzima gukurikirana abaturage ariko atari ukuvuga ngo arabyukira mu rugo rw'abantu kuko nta nubwo byemewe gupfa kuva mu rugo nta kintu bifashishwa mu buryo bwa telefone ariko tunatwangurira
amasibo menshi abahuriye ku mbuga nkoranyambaga ku mbuga za WhatsApp ko buri muturanyi yamenya ngo mugenzi wabo baturanye aramutse gute n'ubundi abaturanyi basanzwe baramukanya baterefona nase mwaramutse se mumeze gute ariko dushyira umwihariko kuri ba bantu bibana wa muntu wacitse icumu wibana dushyiraho umwihariko ko we umujyanama w'ubuzima ashobora kugera mu rugo akareba niba yaramutse amahoro kuko burya ufite uwo babana abonye umuntu wabana agize ikibazo burya aramutabariza ariko twashyize umwihariko kubibana ho duha uburenganzira abajyanama b'ubuzima na bamutwara sibo ko ho bahagera bakamenya ko wa muntu wibana yaramutse amahoro ko nta kibazo yagize kugira ngo batazagira umuntu twibwira ko gahunda yo kwibahiriza amabwiriza ya coronavirus yo kwirinda coronavirus ariko ahubwo yaheranwe n'agahinda aho rero kugeza ubu icyo twishimira nuko kugeza uyu munsi nta muntu turabona waheze mu rugo kubera ihungabana tunoboneraho no gushimira abaturage b'akarere ka Kicukiro ko rwose babidufashijemo abantu imiryango yagize uruhare yo uruhare mu guhamagarana abaturanyi bagize uruhare mu gukurikirana uko bagenzi babo baramutse abamaze kugaragaraho ko bagize ikibazo cy'ihungabana bose twarabafashije kandi mu buryo bwihuse hari abafashirijwe mu ngo kuko burya umuryango nyarwanda tugira abantu bahuguwe ku gufasha umuntu wagize ihungabana abo twita abajyanama mu kuvura ihungabana baharabo basanze mu ngo bakabafashirizayo ikibazo kikoroha hari n'aba byabaye ngombwa ko bagezwa mu bigo nderabuzima cyangwa ku bitaro abo nabo imbangukiragutabara zabagezagayo bagafashwa uworohe wagasubizwa mu rugo ariko icyo twavuga abantu koko ikibazo harabagize ihungabana ariko twarabakurikiranye kandi twarabafashije ubwo rero nibwo buryo twashyizeho tunashimira Vega ko babajyanama bihungabana harimo abahuguwe na Vega basanzwe banafite uburyo bahura nabo banahura n'ubuyobozi ariko nabo yari yabateguye ku buryo urwo ruhurirane izo komite dufite abo bantu batandukanye bari hariya hasi mu midugudu mu masibo byaduhaye imbaraga z'uko nta muntu wagize ikibazo ngo areke kugaragara murakoze cyane reka twerekeze kuri Madame Pauline umuyobozi nshingwa bikorwa karere ka Gasabo mutubwire mu karere ka Gasabo Kicukiro twumvise uburyo nimo bikorwamo ni ikibazo n'icya kinini turimo twibaza umuntu ugize ikibazo cy'ihungabana cyangwa mwe mufite amahirwe ntawe uraboneka agerwaho gute atabarwa mu buryo bwihuse kugira ngo abe yajyanwa ahumuririzwa ni ukuvuga ubu ni ku kigo nderabuzima cyangwa se ku ivuriro runaka sinamwe mufite wa murongo utishyurwa bica ku mujyanama w'ubuzima bica ku muyobozi w'umudugudu bica kuri perezida yibuka mugeraho mu buryo bworoshye bikorwa gute karere ka Gasabo natwe dufite umurongo utishyurwa 12.50 umuntu ari we wese ushobora guhamagaraho atari no kuri iki kibazo cy'ihungabana n'izindi gahunda zose n'ikibazo cya covid abajyanama b'ubuzima nabo barahari dufite n'abajyanama b'ihungabana nabo bahuguwe ku buryo iyi gahunda irahari kuva ku rwego rw'akarere kumanuka kugera hasi ku rwego rw'umudugudu mu bufatanye na Vega mu bufatanye na Ibuka izi nzego zirubatse natwe kumanuka kugera ku mudugudu kandi ikindi bamutwara sibona ba midugudu nabo ni abayobozi aho batuye barabibwiwe ko igihe cyose bagomba nabo kuba ijisho ry'abacu bari hariya batuye bafite kugira ngo uwo ari we wese wagira ihungabana bamube hafi mu mikoranire rero n'ibitaro bya Kibagabaga iyo hagize ugira ihungabana rwose ambulance yitiza hari imirongo yo guhamagararaho y'ubuntu nayo hagati y'abajyanama b'ubuzima n'ibitaro ku buryo bahita bazana ambulance bakamutwara kwa muganga bakamwitaho mu buryo busanzwe babona yorohewe n'ubundi bakamugarura agataha rakoze cyane turagenda dusatira umusozi w'ikiganiro cyacu ni ikiganiro turimo turi ku gahunda yo kwibuka kuri igishura 2026 jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda irimo igenda mu turere tugize umujyi wa Kigali by'umwihariko turi kumwe n'umuyobozi ushinzwe gukorwa mu karere ka Kicukiro ndetse no mu karere ka Gasabo batubwira gahunda uko yagenze muri ino minsi ishize ariko iranakomeje ngiye kugaruka Kicukiro ni ukuvuga ngo iyi minsi turimo kwibuka icyumweru cy'icyunamo kirasozwa ku munsi w'ejo hasigaye umunsi umwe ariko iminsi ijana yo kwibuka yo iraza gukomeza kuri iminsi ijana yo kwibuka ndetse n'iki cyumweru cy'icyunamo tuzasoza ku munsi w'ejo
twagira ngo mutubwire muri rusange icyo mubona cyabaye nk'imbogamizi haba ari kugeza ubutumwa ku bantu benshi cyangwa se kugira ngo babyumve ndetse muzi no kugira icyo musaba abaturage ba Kicukiro nk'imyitwarire bagomba kwitwara gute muri kino gihe nta nubwo twananirwa kwihuza n'icyorezo cya coronavirus kuko icyatumye twibukira mu ngo ntitujye kunzibutsa uko bisanzwe ntidusurane ntiduvuge ngo reka tujye kureba uwarokotse jenoside utishoboye abe yafashwa mu buryo bwihariye wenda mushobora kumfite n'ubundi buryo mubikora muri rusange muduhe kuri iyo shusho murakoze icya mbere cyo nagira ngo mvuge nuko gahunda yo kwibuka kuva twatangira iki cyumweru cy'icyunamo irimo irakorwa abanyarwanda twaributse n'ubu turakomeje nubwo ejo tuzasoza icyumweru cy'icyunamo ariko kwibuka iminsi ijana bizakomeza hirya no hino rero ku mbuga nkoranyambaga abantu barabibonye abanyarwanda gahunda yo kwibuka tuyirimo kandi n'ubundi tuzakomeza kwibuka ikindi navuga nuko ngira ngo nanashimira itangazamakuru kuko naryo ryafashije abantu mu biganiro bitandukanye mu kwibuka nshimira abayobozi bakuru b'igihugu cyacu duhereye kuri nyakubahwa Perezida wa Repubulika ko nabo bagiye bagenera ubutumwa abanyarwanda bubafasha kwibuka ariko na CNLG n'abandi bayobozi bagiye bagira uruhare mu guha abanyarwanda ubutumwa bubafasha kwibuka no gusaba buri wese gufata uyu mwanya abantu bari mu ngongo twibuke koko turi mu muryango icyo rari navuze cya mbere rero nuko kwibuka mu muryango byahaye umwanya abantu mu ngongo babwizanya ukuri imiryango ibwizanya ukuri ariko nyine kubera ko turi muri ibi bihe byo kwirinda iki cyorezo cya coronavirus imbogamizi yabaye nuko ntabwo abantu bahuye ngo bibuke bari hamwe nkuko byajyaga bikorwa hari abantu baba baherereye hirya no hino hari umuhango wajya gukorwa mu gihe cyo kwibuka abantu bakajyana indabo ku nzibutso bakajya no kwibuka mu buryo navuga bwegeranye n'abashyinguye hariya ku buryo umuntu avuga ati naje kwibuka umubyeyi umuvandimwe umwana inshuti ushyinguyemo hano ubu ntago byabaye abantu bibutse bari mu rugo ariko uko amabwiriza ya CNLG abiteganya nuko tugize amahirwe icyorezo kikagenda bashobora kuzaduha undi murongo wenda ibyo ngibyo byakorwamo ariko ntago byaturutse byabujije ko abantu bibuka n'ubundi ya miryango abantu batekereza ababyeyi babavandimwe za nshuti babana bishwe muri jenoside yakorewe abatutsi abantu barabibutse kwa kugaya ubugome abakoze jenoside bagize ibyo nabyo abantu bagize umwanya wo kubitekereza no kubivuga ku mbuga nkoranyambaga no kuri radio navuga rero ko iyo gahunda nyine twibutse bijyanye n'ibihe turimo tutagira icyo tuvuga ngo hari icyo twari kubihindura kuko tugomba kwibuka ariko tugomba no kwirinda iki cyorezo ku buryo nacyo kitagera henshi kandi turashimira ko abanyarwanda babyumvise by'umwihariko tunashimira abacitse ku icumu rya jenoside kuko aya mabwiriza abantu barayumvise tuyashyira mu bikorwa kandi gahunda zombi zirakorwa neza icyo rero navuga nuko ejo tuzasoza nkuko koko wari ubivuze tuzasoza icyumweru cy'icyunamo tuzakomeza n'ubundi kwibuka ubutumwa igihugu kitugenera tuzabwakirira kuri radio tuzabwakirira kuri televiziyo tuzabwakirira ku mbuga nkoranyambaga kandi tuzakomeza kubahiriza amabwiriza dusabwa nkaba ngira ngo mbonereho nsabe n'abadukurikiye by'umwihariko abatuye mu karere ka Kicukiro gukomeza gutwazarana izi gahunda zombi abantu tugakomeza tukibuka jenoside yakorewe abatutsi abantu tugakomeza tukibuka abatutsi bishwe muri jenoside ariko kandi tukabikora tuguma mu rugo tukibukira mu rugo kugira ngo tunirinde iki cyorezo cya coronavirus nkaba navuga ngo dukomeze twibuke kandi twiyubaka dukomeze dutange ubuhamya bw'ibyatubayeho muri jenoside yakorewe abatutsi abanyarwanda bavuge bajye ahagaragara bandike dukorane na CNLG ku bashaka kugira igitabo basohora yaba ari ukugisohora ku buryo cyajya ku ikoranabuhanga hari ababa biteguye gufasha umuyobozi wa CNLG ababisaba abantu atabafite ibitabo bashaka kwandika batwegere tubahe umurongo tubafashe ubuhamya bujye ahagaragara kugira ngo bukoreshwe n'abari hirya no hino nkuko n'ubundi si yabaye umudugudu kubera ikoranabuhanga ntihazagira umuntu wakwiheza ngo avuga ati wenda ubwo ntabashije kujya kurwibutsa aha n'aha ngo mbe navuga ubuhamya bwanjye uyu munsi hari ubundi buryo bwo kuba umuntu yabwandika igihugu kikamufasha bukajya ahagaragara nicyo rero navuga
turibuka n'ubundi nta kizabuza abanyarwanda gukomeza kwibuka abishwe muri genocide yakorewe abatutsi ariko kandi nibi bihe bitadukundiye ko twibuka mu buryo busanzwe turakomeza twibukire mu ngo na nyuma yuko ejo tuzasoza icyumweru cy'icyunamo gahunda yo kwibuka izakomeza Rakoze cyane Solange umuyobozi nshingwa bikorwa karere ka Kicukiro reka dusubire igasabo kwa madame Pauline umuyobozi nshingwa bikorwa karere ka Gasabo mutubwire namwe mu buryo bw'incamake ese muri ubu buryo bwo kwibuka birumvikana no buryo budasanzwe ariko butazushobora kudukoma nk'uko natangiye mbivuga Gasabo nta mbogamizi mwagiye muhura nazo mu kwibuka muri ubu buryo hanyuma mutubwire namwe ku buryo ubutumwa bwanyu muri gutanga icyo musaba abatuye akarere ka Gasabo Gasabo natwe kuko turi mu bihe bidasanzwe turimo no kwibuka mu buryo budasanzwe kandi abacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 barabyumvise cyane ko bagomba kwibuka mu buryo budasanzwe nduva nta kibazo kirimo amabwiriza amategeko kuko yateguwe ibiganiro byose byatanzwe babyumvise neza rwose nta kintu kitugoyemo gihari baribuka biyubaka kandi banibuka ko COVID ihari hari abifuje bwa mbere tugitangira batari ko buriya ntago umuntu yasimbuka gatungo ajyane nk'indabo ku rwibutso ahantu azihashyinguye abe kongera kubibutsa amabwiriza ni nko ku munsi wa mbere cyunamo kigitangira ariko rwose buri muntu arabyumva neza nta kibazo no gukurikira ibiganiro gusa icyo mbona nabona ko ku mutima w'umuntu cyaba cyarabaye nk'imbogamizi na mugenzi wanjye wa Kicukiro yabivuze buriya hari ukuntu umuntu yifuzaga kugera ku rwibutso ngo arebe aharuhukiye umubiri wabe ariko kuba kutahagera wenda ku mutima bayumva yahagera ariko icyo cyo ni ikintu umuntu wese yumva ko atagenda kandi twese tugomba kuguma mu rugo kandi tukibukiraho turi ikindi kwa gufatana mu mugongo urabona ko buryo umuntu ari mu kibazo n'uwagize ibyago muri rusange noneho tunaretse n'uwa rukotse genocide yakorewe abatutsi we ufite intimba wumva afite ukuntu iyo igihe kigeze abyibuka uko byagenze buri aba yifuza ko haboneka nk'umuntu muba hafi akamuganiriza nibyo hungabana ryajya kuba wenda ukamubona uwo munota bikibaho icyo wenda nicyo kidahari ariko barokotse genocide yakorewe abatutsi barakomeye barabizi barabiganirijwe ko turimo kwibuka mu bihe bidasanzwe rwose ko kumva ngo ba bantu baze tube turi kumwe mbona abantu iruhande rwanjye ko muri iyi minsi bitakunda kuko ikibazo turimo cya corona ushobora gukenera ukuba hafi kandi akakuzanira corona na bwa buzima kwa kuvuga ngo nibuke niyubaka ejo nzabeho ndebe ejo hanjye heza ukaba utahagera kubera ko corona yatumye utahageza ndumva nta mbogamizi zindi zihari ahubwo nk'ubutumwa natanga ndumva hari nk'urugero twabonye rw'umuntu wanditse agatracte ubwo nasaba abanyagasabo muri rusange ndetse n'abanyarwanda buriya kubona nka tracte yanditse ugahita uyishyira ku mbuga nkoranyambaga umuntu yayanditse ayifuritse ahantu we wayibona ugahita uyikwirakwiza ugaragaza uti murebe umuntu wahanaha ingengabitekerezo ye buriya ubumufashije ko yangengabitekerezo yashyizemo gapapuro izenguruka nkaba nabasaba nk'uwajya abona nk'icyo kintu ko yakegera inzego zeraho z'umutekano zishobora gukora iperereza mu buryo bwiza ariko kitabaye ikintu ushakaje ngo utume umuntu wese wa muntu umufasha kubitekerezo bye bisohoka ariko uruhaye urwego rw'umutekano rurabigenderaho rukore iperereza ku buryo n'uwarwanditse aza kuboneka akaba yazahanwa mu buryo bukwiye murakoze Rakoze cyane turimo turagenda dusatira umusozo tugiye gufata umunota umwe cyangwa se iminota ibiri kuri buri muyobozi turi kumwe n'umuyobozi nshingwa bikorwa karere ka Kicukiro madame Solange ndetse n'umuyobozi nshingwa bikorwa wa karere ka Gasabo madame Pauline ntabwo byadukundiye ko tubana n'umuyobozi nshingwa bikorwa karere ka Nyarugenge bwananga mziza emi ku mpamvu zindi z'akazi birumvikana yari yifuje ko tubana ariko dusoje bitadukundiye ku kandi kazi ariko mbere yuko tunasoza nanashimira abo turi kumwe kuba mwigomwe mukaza kugira ngo abaturage batuye Kicukiro abatuye Gasabo mu bagezeho ubutumwa ndetse munabashishikariza ko bagomba kwitwara ndetse nuko
bagomba gukomeza kwibukira mu ngo banubahiriza amabwiriza yashyizwe n'igihugu cyacu harimo kwirinda icyorezo cya COVID-19 giterwa na gakoko ka coronavirus. Hagataho rero tugiye gufata iminota ibiri buri muyobozi dusoza nimunageza ubutumwa birumvikana kuba dukurikiye kugira ngo dusubikire aha. Ni nako kandi kuba dukurikiye nkomeza kubakomeza nka BTN TV turabakomeje mukomeze mugira kwihangana kandi mwibuke mwiyubaka. Ni nako kandi tutabura no kubifuriza Pasika nziza ubwo n'abayobozi turi kumwe nubwo turi kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda, kwibuka twiyubaka tunahanganye n'icyorezo cya COVID-19 ariko ntibinatubuze no kuvuga ngo Pasika nziza, ubwo namwe Pasika nziza kuba yemera. Reka duhere Kicukiro hanyuma mugira ubutumwa muha abadukurikiye dusoza iki kiganiro. Murakoze. Ubutumwa bwa mbere twaha abadukurikiye by'umwihariko abaturage b'akarere ka Kicukiro nuko kwibuka ari inshingano za buri munyarwanda. Kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi, kwibuka Abatutsi barenga miliyoni bishwe mu gihe cya Jenoside ni inshingano zacu nk'abanyarwanda. Guharanira ko Jenoside itakongera kubaho ukundi nabyo ni inshingano zacu nk'abanyarwanda. Buri wese ahari yumve ko ni umukoro dufite wo kwibuka ariko kandi no guharanira ko Jenoside itakongera kubaho ukundi. Dufite umukoro wo guharanira ko intambwe abanyarwanda bamaze gutera y'ubumwe n'ubwiyunge itasubira inyuma. Ku bw'ibyo nkaba numva nifuza guha ubutumwa ababyeyi bo ko kurerera neza igihugu ariko ku mubyeyi nyawe. Ibyago igihugu cyacu cyagize Jenoside yakorewe Abatutsi igihugu cyacu cyagize, ntabwo dukwiye kwifuriza abana bacu ko bakongera kubaho mu macakubiri. Tubahitiremo neza, tubaha umurage mwiza. Babyeyi mukurikiye iki kiganiro, turere abana bacu neza, tububakire ku Bunyarwanda. Ayo niyo mahitamo ya mbere umubyeyi ashobora gukorera umwana we, nawo murage mwiza. Uyu munsi nk'ubuyobozi dusaba ababyeyi ko bakorera abana babo. Ubundi butumwa ndashaka kubuha urubyiruko, cyane cyane urubyiruko rw'akarere ka Kicukiro, nyirango nanabashimire kuko muri ibi bihe nabo nk'abayobozi b'inama y'igihugu y'urubyiruko, abayobozi b'urubyiruko mu giciro byabo, hari ubutumwa bagiye bagenera bagenzi babo. Igihugu cyacu cyabohowe n'ingabo zari ziganjemo urubyiruko. Uyu munsi rero urubyiruko rwacu, urubyiruko rw'akarere kacu, dufite natwe umurage wo gukomeza ayo mateka meza ingabo zari za FPR Inkotanyi zakoze. Urubyiruko rero bana bacu, urubyiruko rw'u Rwanda, turagira ngo twongere tubasabe namwe gukomerezaho mu kubaka igihugu gishingiye ku Bunyarwanda, mukakiganisha ku iterambere, igihugu cyacu kigakomeza kikaba igihangange, kigakomeza kikagira amateka meza, abanyarwanda ntibazongere gusubira mu bihe bibi bagize. Nkaba nasoza muri rusange nongera kwibutsa abantu ko iyi gahunda yo kwibuka ku nshuro ya 2026 aho twibuka Jenoside yakorewe Abatutsi irimo irabera mu ngo, kubera ikibazo cy'icyorezo cya coronavirus dufite ku isi hose no mu Rwanda. Buri wese rero akomeze iyo gahunda, tuyikomereze mu ngo, haba dukurikira ibiganiro ubuyobozi bwateganije, haba ariko no kuganira ku mateka ya Jenoside yakorewe Abatutsi igihugu cyacu cyanyuzemo. Mu ngo dukomeze iyo gahunda, twibuke twiyubaka, duhe icyubahiro abishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi, twibuke ibyiza byabarangaga, twibuke imigenzo myiza, twibuke umurage w'urukundo bifurizaga buri wese, bityo natwe tubyubakireho. U Rwanda rukomeze rutere imbere, u Rwanda rukomeze rwunge ubumwe, u Rwanda rukomeze rube u Rwanda. Murakoze cyane. Yakoze Solange, umuyobozi nshingwabikorwa wa karere ka Kicukiro. Reka twerekeze mu karere ka Gasabo. Pauline nk'umuyobozi nshingwabikorwa w'akarere ka Kicukiro, muragenera ubutumwa ki muri bihe turimo abanyagasabo? Urakoze cyane Celestin. Nka Gasabo natwe nongeye nkagira icyo nongera ku byo mugenzi wanjye wa Kicukiro avuze, atanze impanuro nziza z'abanyarwanda muri rusange ndetse n'urubyiruko. Nakongeraho ko muri iyi minsi ijana yo kwibuka dufite imbere ahangaha, dukomeze za mpanuro, dukomeze bwa bupfura, dukomeze bwa budasa bw'abanyarwanda, ku buryo aho mugenzi wacu ari tuzi ko yarokotse Jenoside yakorewe Abatutsi, tumube hafi mu buryo tubikora tunazirikana ko dufite iki cyorezo. Niba ari n'imfashanyo nk'uko twajyaga tubigenza twamugeneraga, iboneke imugezweho ko mu bufatanye n'ubuyobozi, ku buryo imugeraho neza uko bikwiye nta gihungabanye.
niba ari ndi inkunga tubona akeneye cyane ko dufite zanzego nababwiza ubatse kuva ku rwego rw'akarere kumanuka kugera ku mudugudu ndetse no kwisibo dufite abantu ko izanshingano dusabwa buriya kakazi dufite impanuro duhabwa buri munsi uko amabwiriza ahinduka tubyubahe kandi dufashe babavandimwe bacu babaturanye dufite bafite ikibazo bari duturanye abarokotse genocide yakorewe abatutsi ku buryo nta ugira ikibazo mbese duhari ntituzumve ngo umuntu yaguye mu nzu yagize ihungabana yabuze umuntu umutabara nka Gasabo nziko ibyo bitabaho nubundi nasabaga ngo nubundi nko muri iyi minsi jana tugifite yo kwibuka igiye kuza imbere tugumane umuco mwiza wacu w'abanyarwanda tugumane kubaha no kumvira amabwiriza duhabwa n'abayobozi bakuru b'igihugu murakoze cyane ni naha dusoreje ikiganiro twari twabateguriye twarimo tuganira muri iki gihe turimo cyo kwibuka ku nshuro ya 2026 genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda mu 1994 twarimo tuganira muri rusange tureba uko gahunda yo kwibuka kuri inshuro ya 2026 genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda iri kugenda mu turere tugize umujyi wa Kigali by'umwihariko mu karere ka Gasabo ndetse n'akarere ka Kicukiro aho twari kumwe n'abayobozi nshingwa bikorwa b'uturere tunashimira cyane muri izina ryanjye bwite no mujya BTN dushimiye mwese mwari mudukurikiye ariko nanashimira abatumirwa by'umwihariko haba umuyobozi ushinzwe kurwa Gasabo mwakoze cyane ndetse n'uwa Kicukiro mwakoze namwe cyane ubwo rero n'abadukurikiye ndabashimiye mukomeze mugire ukwihangana by'umwihariko abarokotse genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda no kuvuga ko dufite ubuyobozi bwiza turi kumwe kandi burakomeza kubareberera dusenyere umugozi umwe wo kurushaho kunga ubumwe nk'abanyarwanda no guharanira kwiyubaka duharanira kugira ejo heza hazaza duca kubiri n'icyaducamo ibice byose cyangwa se cyadukurira amacakubiri bivuze ko tugomba kurwana aho tuva tukagera n'ingengabitekerezo ya genocide tukayihashya tukayirinda kugira ngo dukomeze kubaka bwa bumwe twifuza nk'abanyarwanda mbere y'uko saa tatu muze gukurikirana amakuru aba yaranze icyumweru kuri BTN muraza kongera mukurikire iki kiganiro buri masaha saa mbiri reka rero mbashimire mwese igende Celestin na wirusha amaboko dukomeze twibuke twiyubaka Rakoze Celestin.